Siko wikanze. Sinzi ibintu nari mugiye muri telefone mutabye ndabona telefone wayambutwaye. Shaka reka ngende. None se sugeze. Mama arampamagaye ngo arashaka cyane. Mwerekeze. Oya nta kibazo kanihute kugira ngo nshaka. Bye. Mbega umukobwa. Kumbu mbona kanyikanga akajugunya telefone hasi yari mu biki ana amazi muzane ntayanyweye kandi niwe yampimye kumbu mwaramushaka kuva ryaririza yita mu mwe kuri hari makano pe umwe kandi ebye muri phone kumbu nasanani byose yakoya. Hello, auntie. Tewe amakuru. Mimes. Kwa nyanze we? Tana abu na kwanze, siku na kwanga koko. Mimes, nda wukumbwe na. Cha, nini nda bjomba? Yuko ni mbora nga nyanza na kusu. Nda bjomba na ukushi. Ye, uguzangiri. Musi, misa. Hello? Shall you read? Mesenes, we shall cook it out, washing the work on the home of shark. Ah, who more than up for now, Harry? Sadie.
kurusha shere cyane meza dusigaye n'ibara ni upupe cyangwa kumbaza n'ibyo nyine harya gusenga cyaza byo nateka ni butende ukagiye mukana ni kugiye muhamagara ejo bundi ubutisha umusitsi pe ashere nawe umva yari umwana w'inshuti yanjye twiga inshuti yanjye tutyanjye cyane ariko urumva ubwo rero twarimo tuganira kushiri muhamagare kuko ejo bundi ubutisha umusitsi nawe nshirabeze ntabwo nabikora sibyo nubwo uriya mwana w'umukobwa ni inshuti yanjye tutyanjye amagara twariganye ubwo twarimo tuganira twari dukumburanye baze ko arashize hafi amezi atandatu tutabonana iyo nanze kuvugana nawe ndi no muri ibyo bintu byawe tuwe tukumva ntabwo nari kukuvugisha turi kumwe umukobwa ni uwahezi ni uwa Kacyiru ni Utaliza sana harebye mwese mu kuki shere amakuru ni meza abakeye mwana shere ntabwo ndakeye ko shere ariko ukumbuye ndetse nanjye namukumbuye cyane siko usa neza I'm going to go to the house. Ako papa wawe. Sasa n'umuryango. Ni ikibazo cy'papa wawe ntarabona. Sasa n'papa musabana na wumva. Mukijya nyine tutarangiye. Sasa wamuba ni koko kaduhuza. Nzabikora abizi papa afunga umutwe. Kugeza n'isaha ntabwo azi ko ndi mu rukundo nawe. Ufunga umutwe? Kugeza n'isaha ntabwo azi ko ndi mu rukundo nawe. Ubwo rero aramutse abibenye. Mama we, sinzi icyo nakora. Ariko njyewe mva. Nzakora uko nshoboye kose. Amenya ko ndi mu rukundo kandi abyubahe. Hari igihe kiba cyo bitewe wenda ni wo bakunze nyine
Sonia, I shall know.